Reka nkubaze. Reka. Ndamujyana. Ese ubigenze? Reka nkubaze. Ese bigenze gute kandi? Guma hano ahe, kandi genda kwaza. Reka nkubaze: icya mbere, uri umwinjira. Icya kabiri, nta n'ikintu ushoboye wowe. Ubundi wowe ushoboye ni ukubona ikirere gutyo n'ibisatsi gusa, cyemera ngo ni ngo guriza, ariko urajyanye aha ntabwo hakiri iwawe. Njye niko nkubwiza ukuri. Umva nkubwire. Njye niko ndeshya, si Abinjira niko ni uku ndeshya. Mwambereye abinjira ni uku muteye. Umva ibaze we, iminota 3 nayo idashize, eh? Ubwo nta soni? Ese uragira ngo bigende gute kandi? Iwanyu, jya kwa nyoko no kwa so. Reka nze nguhe utwangushye twawe. Urimo uranyiruzaho natwe, nze nkwere. Yewe Mana ya ibi, ndabirambiwe. Mvuze ngo vira hano, n'undi munsi ntuzajya umbona, ujye wiruka. Ukabona rureshya gutyo ngo ni za bagabo, abagabo bahehe? Erererere, ubwo kandi nawe wicaye ushyira akaguru kandi ngo uri umugabo, nta kintu ushoboye habe namo. Subira iwanyu rwose, ndakurambiwe. Genda, nta n'icyo kwambara hejuru nguhaye. Ntandorera we, ere sawa nyine, mbobo, igicucu.